kuririmbira Yesu natwe bakaturirimbira jose ga nuko nuko ngira baririmba imana natwe baraturirimbira tumeregwa neza ariko mu gitondo twaririmbye indirimbo imwe ari ke bagezabwira asaza bagezava nguyu muntu ngo ni nyamutotoyi nukugenda kuma kugarura kandi ugarura kugara ako twaririmbye mu gitondo indirimbo ye ese ni ye hano none ari kibazo cyayo yeye iyi ndirimbo yakoze akazi iyi ndirimbo mu gitondo ya nubira cyarimo muri njira cyayigira reka mane nsome nahinduye nk'isomo nahinduye isomo somo twari dufite narihinduye mani bafashe mwihangane abo twatangizanyije kuwa kane kugeza uyu munsi tugiye kuganira ngo ntitumenyere imana kandi mbabwira impamvu tutagomba kumenyera imana kuzoea ezenu bakera bangusinizoeye nabonye maze kukwitegereza ndagenzura impamvu tudakura mu by'Imana impamvu tudahinduka n'impamvu Imana itaduhindura tumeyo zoea twamenyereye Imana kera wageze tubona umwigisha ukwigisha mu ishuri yakurangiza ukazugenda gutya uhaye uhunga mwebwe ntibyababayeho umwigisha yarateye ubwo umwigisha ku ishuri yarateye ubwoba aho urebye kera umushumba iyo umuntu bavugaga ngo ni umushumba nzanibuka rimwe pasiteri wacu yaraduhamagaye kandi turi abasenzi araduhamagara ngo tuje yagiraga icumba mu nzu ngo tuze ndababwiye twagiye kugerayo twadutitira tukabazanya ngo isi ikibazo ni iki isi twagize gute isi muri iyi minsi tugatangira kwibaza isi ni iki mvuze nukuyubaha subwoba ngo nitwumva imana twubaha imana tureke kuyimenyera niba dushaka iby'imana niba dushaka kuzamuka niba dushaka gukura niba dushaka kuba abantu bakomeye twubaha imana maze gukizwa nabwiye abacu ndababwira ngo mbabwiye imbere y'imana n'imbere yanyu ntimugatekereze ngo nzabakoze isoni sinzakoza n'Imana isoni uko mpaguruse niko mpaguruse birarangiye kandi sinza numva ko hari imbaraga zanshizemo kuva naje nkijijwe 84 sinumva narasubiye inyuma aya subira inyuma kugira gute kubera ko ari heza se ese moto ule ule, moto ule wa kwanza, moto wa kia mika misi. Ni wagwe mikrofoni, katoto. Na kuna, kuna kina nguwa randi nkubia ngongere. Na. Moto ule wa kwanza, moto aliyo nipa Yesu, mimi sita uacha. Sita, konya, pana kuacha.
sita uzima. Moto ule ule, moto ule wa kwanza, moto alionipa Yesu mimi sita uzima. Kubeshira satani, satani warago wene wa nuko nawe nyine uri mubi wagoya abantu abantu bagafa kugwi mwumbe babwi moto ese haruwo wigeze wigeze umuriro wo gusenga wigeze umuriro wo kuramya wigeze umuriro wo gukorera imana wigeze umuriro wo gutanga wigeze umuriro wo kurara mu basengesho wigeze umuriro wo kuvuga mu ndimi warawigeze urazimye utarabayeho. Mwami ndategereje ngusingire icyo wambwiye. Sema haleluya. Haleluya. Moto ule wa kwanza mimi sita uzima. Haleluya. Ni wewe uri mukubizimya, ni wewe wenyine. Acha kuzima moto, wi uzimya. Haleluya. Kagasom. Abalewi kunda bona ako turaba nka kabakariri bana none nditwo karekerera nako kwari ko baduhe mse yene tutakariri mne no kuri ko baduhe mse abalewi ni 25 n'umurongo wa 17 asha mwade ni mzene sana ngo ntakina ni imana eh hayi kuri turimo gusana bayinani urebye neza byangira ngo yaratunaniwe noneho nayo ngawe soma musomyi nadusomere nanone vuba vuba mvuga ya magambo soma dat Ntimukariganye ahubwo mutinye Imana. Ntimukariganye. Ntimukariganye. Ahubwo mutinye Imana, Imana yanyu. Kuko ndi uwiteka Imana yanyu. Asante sana. Amen. Amen. Nta bibiri ijambo ry'Imana. Ari ufite bibiri ijambo ry'Imana. Soma. Umve ko avuga. Soma. Ko mwavuze ngo ye. None sugusoma mbaye mvuga abalewi 25:17 eh aravuga ngo ntimugahendane ntimugagire gute ntimugahendane ntimugahendane kali yahavuze ngo ndimukari ariko bibi ya jambo ry'Imana we ntimugahendane aho ahubwo muje munyubaha muje iyo ni mani muje munyubaha ndiko nikyo jambo kangiye kujamu ko ndavuga ngo nditumenyera imana dutinye imana tuyuba ariko muzima na yarushikabwira abanyesirayeli ngo muje munyubaha hari abaye iki hari abaye kwisuzugura muziko turi mu gusuzugura imana warutararanga harangiza nduhoraho imana yanyu amen amen igeze kubona umuntu umwe nagiye muwe w'umugabo muzukura araza kubera kumumenyera amusanga mu yindi nzu sekuru yagiyemo twicaye twese twicaye nuko twaye dutera inkuru murebe kumenyera uko kwaba kuza kumera ka kuzukuru karaje sekuru ngo avuge kama kava mu ikofi yacitse nkuru yaramukubise mu gutwi arunama ndamaza ndese bibaye gute ari kumuzukuru we
mbese uko ubonyagize neza ngo uyu mwana ngo ngo yaratese yateteye mu ijuru ariko mwe nkabatekereza hari nabandi gabantu bamwe batazi kurera ara abantu batazi kurera cyane cyane barya bazabagenda bagaburira abana ngo dore indegiraje ngo ije kugutora ngo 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 papa ngo azakugurira ngo rukweto kosukurera uko sukurera tuhayurera mbanze kubwira ayo makuntu uhayurera indege iza kumujana ngo mujane indege iraza kumutwara uvuga ngo niho arye wamurese inzara ndiyo murye agasubira akabishaka ati mama wambaye ibiryo ariko nyina aba bana badakunda kurya me ukabingingira nyina uhamubwira gutyo ngo papa arazaniki byari hariya barabivuze bati esa ariko kandi bagikubitwaga abana kandi ndawukibakubita wokoza umwana gakoni se jondarye twe bangeze badukubita ifimu ukanga ngo ndurya ukanga ngo ndurya hanyuma mu nzu arimo barindwi hari umwana wokwanga kurya kwa muraribisha kwa muraribisha abana akombaye ngazanye ko ndazana urugero rwo kugira gute ugasanga umwana ndi yuba umwana nda sinzi nyine bintu bimukibaza ute se abo rero iyo baje mu rusengero nibo bamara bagakizwa imana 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 yari yarabwiye abanyisirayeli ngo munubahe mundinye mundinye ngiye kwabwira ibintu nkabingahe bituma dutinya imana dutegerezwa kubaha imana icya mbere nzoza nsoma n'ibyanditswe Imana iruta itangiriro kandi nda wayisizina Imana iruta itangiriro kubera iki ndaza kubisoma kandi nda wayisizina buri amazina yose muza mwumva y'Imana niyo yayiyise kana amazina yose Imana yiyise aganisha ajanisha n'ibikorwa izikora twebwe uzusanga bise umuntu ngo ni emakile santage mwabandi ngo ni bajiste mama jiste we abandi ngo ni ba esperance espera ariko wewe ujanye n'izina ryawe byiringiro kandi uko bazabacika intege niwe wa mbere Imana iruta itangiriro Imana ndigirita igituma tugomba gutinya Imana tukayubaha twaza kunayivuga tugaca bugufi iruta itangiriro Tawa yisisi. Hari amazina musigaye mwita abana tawumenya ari mukunanirana no kunavuga kibazo tese aya mazina n'amanyaba kuva baguhaye microphone kuva 3:13 hari wizina rimwe n'iryo ngiye kuvuga Mose yigeze kubaza Imana arayibaza ngo se kwa yuntuma
ndashika mvuge ngo urinde none umuntu yo kwibaza ngo se Mose ntiyarazi imana Mose ntiyarazi ku imana iriho Mose harige yigeze yabayemo ngo abemo biramuyobera biramucanga arahunga ariko ahunga bene wabo bari mu bibazo kandi imana ihari imana ngo imuhamagare arayibwira ati noneho nindwaye untumwa ndi urinde wahabonye da gatatu cumi na gatatu kuva gatatu cumi na gatatu haranditse ngo Mose abaza imana ati ningera ku Bisirayeli nkababwira nti imana imana yabasekuruza banyu yabantumyeho bakambaza bati yitwa nde nzabasubiza iki imana isubiza Mose iti ndi uwo ndiwe kandi iti abariko uzabwira abisirayeli uti ndiho yabantumyeho mwumve na noneho Mose ngo abaza imana yari yaramenye imana abasekuruza ariko rero ikibazo yagize ni ibibazo babayemo akagera wahunga imana ikaguhamagara yagaruka akibaza tese abacu nibashika bakambaza nzavuga gute ngo ubabwire ngo ndiho yabantu ni ukuvuga ko imana ibaho igihe cyo nacyagihe nariho nicyo ashatse kubabwira nacyagihe bya bibazo byari biriho nariho na burya buzima baciyemo nariho guhura n'intambara kwawe no guhura n'ibibazo kwawe no gusonza no kwirukanwa mu kazi no gutukwa no gusuzugurwa ntibisobanurwa ku Imana itari ibaho n'ibyo byose biriho Imana ntibaho kuko twabivuze tuzatuburara ikabaho twabwirirwa ikabaho twatunga ikabaho twakira ikabaho twavugwa neza ikabaho badutuka twaja mu bure twatubabajwe ikabaho tugomba kuyubaha papa fites ise nawe afites ise wa sokokuruza nawe afites nuko kandi bose bafite itangiriro uzamwumva dukunda kuvuga ngo Kristo na mwanzo ngo kina mwisho tagira itangiriro Abakorosayi igice cya mbere umurongo wa cumi na karindwi ndaza kubabwira ibindi byanditswe wenda bahabandika bibafashe tumanuke ku ijambo rya kabiri impamvu ya mbere tugomba kubaha Imana no kuyitinya tutayikinisha Imana iruta itangiriro iruta abami iruta abatware iruta abateye ubwoba bw'iyi si iruta abantu bakomeye bo muri iyi si iruta abantu dutinya no kuvuga izina ryabo irabaruta soma papa some mu izina rya Yesu Abakorosayi igice cya mbere ku murongo wa cumi na karindwi haranditse ngo yabanjirije byose la ibintu byose bitarabaho niyo yabibanjirije byaje kubaho yarabayeho yabanjirije byose data we aho yabanjirije byose aho kandi byose bibeshwaho nawe amen ese turashari kumwe ko birumvikana yabanjirije byose cyo cyatumye tuvuga ngo iruta itangiriro niyo yabanjirije byose iyo ureba uburyo twubaha abantu n'uburyo imana tuyigira wo tangara reka nsome ikindi cyanditswe kimwe ibindi ndabibabwira abandika imigani 8:22 muze gusubira gusoma Yohana 17 n'umurongo wa 5 Abaefesi igice cya mbere n'umurongo wa 4 Abaheburayo 7:3
aho hose hagaragaza iki uburyo imana itagira itangiriro imigani dusoma imigani 8:22 imigani 28 umunani bicumunani bicumunani numurongo wa 22 Migani bicumunani ku murongo wa 22 haranditse ngo Uwiteka Uwiteka mwitangira ry'imirimo ye yarangabiye Uwiteka mwitangira ry'imirimo ye yaragize gute yarangabiye yaragize gute yarangabiye yarangabiye aho ataragira icyarema ataragira icyarema we yarariho ibintu bitararemwa iwe yariho hari wabantu bo gutinywa hari wabantu bo muri isi hari wabantu dutinya kuvuga amazina yabo hari abo tusakuramutsa tugafukama hari nabandi tusakuvuga tukongorera ariko imana imana iruta bo bose yandire mbabaza musumwe muzamwirimba wa harutitangiriro la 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 ye byahinduka we nibimukoraho Yesu arakora ngawe nimbadi atuyinyuma ibihe harutitangiriro rugibiye byahinduka Weni bimukora ho Yesu ara Hari ibintu turirimba tukabiririmba ariko bidafite uburemere hari ibintu turirimba titubishiremwe imbaraga hari ibintu turirimba ariko tutabitekereza Hallelujah Noneho rero muri uko kuririmba ngo arutitangiriro titume ese twomuhagaciro kangana gute ese imana twoyubaha gute ese imana twoyumvira gute Chakabiri Imana tugomba kuyubaha kubera iki tiyaremwe ahubwo yararemye tikura ntisaza Imana tiyaremwe ahubwo yararemye kandi tizikura kandi ntizisaza kweri kabisa sinari nzi ko ndongeze y'imyaka nageze ngira ngo nzagoma hondi None kera ko ndegera imva. Karikiye mu myaka 2 yivuga iyo maze niyo mwinshi. Iyo nsigaje niyo mike. Kandi sinzageza imyaka 90 nahakana y'Imana narayibwiye ngo nta myaka 90 gade. Uko no gusazira ubusa ibyo nakoze nzoba narabikoze bizareke ntahe ngifite kiya imvugo ubutumwa neza. Abanyabwenge bararemwe abategetsi bararemwe abami bararemwe abatunzi ruharwa kuri isi bararemwe abanyabwenge bararemwe abantu bakorani abakora ibintu by'ubuhanga abantu bakora indege bararemwe abakoze telefone bararemwe abakoze imodoka bararemwe abakoze computer bararemwe abakoze za kamera zituma abantu babona kure bararemwe imana ntiyaremwe ahubwo yararemwe Sema amen. Tizikuru. Tizina saa. Tumano kongu kuri muku igira. Uzo base mama wawo. Changu zo mure. Mwazu tese mama. Uige zo mkumi. Azo kubugiri. Ubwira abana ngo nageze nk'umupira kabwira uburyo nageze niruka kiboko ntibwo byumva nagageza abo yo mabwira bagaseka ngo niko nabatera igipindi ngo sinigeze kubera ko batambonye nk'umupira bahava umuntu kubatera igipindi tukwazubona mama wawe ngo ugire ngo niyo nshusho yagiraga suko yasaga
haba nanje ngiri muto suku nasaga nyine fite myaka nka 10 ni 10 18 uzosaza usha nusha kuza witera parfezine kumunsi uzuhinduranye yosaza Oh, if you are you get up yourself, Negra Nokomera, Common with your Mashaka Kufuk. If you are yourself, Timamu on Gogan, Mamu Tereka, Nimuzagusas, Muzobu Kura Simbabi Eturian, Muzabu Kura Yambang Hamuhan. Simbi babwiye hanga mu byandike nimara ku byandike muzobubona ubusore ngubukiza arabubagira niko bamuzehe bageze bacumugana ndi yaranditse ngubusore n'ubusazi ubuto n'ubusazi ubuto kuba muto n'ubusazi kadusome ijambo ry'Imana ese ko birumvikana kubaha Imana Tinima, Tigit Tangiro. Chakabidi, Tawajre, Tisas, and his Kuran Mirakus. Itangiro, The Katwanda to Summe Zaburi, Yjananamirongutatunagatana to Zaburi, Numurongo Munan. Ti yaremwe ahubwo yararemye ti kura ti saza tugomba kubaha Imana ubaha Imana ubaha Imana Zaburi ijana mirongo itatu na gatandatu ku murongo wa munani haranditse ngo yaremye izuba gutwara ku manywa yaremye izuba ngo itware amanywa aho kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose Komeza waso numurongo wa 9 wasome. Navuze wa 8 ni wa 9. Zaburi 136 ku murongo wa 8 ni wa 9 haranditse ngo yaremye izuba gutwara kumanywa kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Yaremye ukwezi n'inyenyeri gutwara nijoro kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Nukuvuga ngo murebe namwe hari ibintu zangenda nibasa. Abanyabwenge biyisi nanje ngo abantu umenye bwo muri yisi nza nibasa ngatangara. Mwana ukurikije bibiri mu gitondo nanabivuze uko dutuye hejuri y'amazi isi yose tuye hejuri y'amazi nimba abanyabwenge batabyemera babanze bebe na kwimana ariyo yaremye ijuru n'isi kandi iyisi yavuye mu mazi mu itangiriro hazavuga ngo umwuka w'imana ngo ararira hejuri y'iki y'amazi hano ho kwa mahaba mukamaze twa matubano ubunyine kwezi kwaremye ko bazabazamuka ngo bagiye ku kwezi ninde wakuremye winyenyeri ko bazabazitwigisha zijya nyenyeri zose twize muri ese ni muri geography arya niba bazabiga iby'inyenyeri si muri geography zanyenyeri nibo baziremye hari nizo batazi ndaza kwagera ubundi se iyo murebe timuzi ko twize ngo umuntu yavuye mu nane mugitaka hoya umuntu yavuye mu nkima mu ngende muri senge ko bagaraga susuguro no kurpima ese n'ubu baracyabyiga ngo twavuye muri senge Abo nibo bavuye muri senje apana njewe je navuye kwa Yesu twamenye ubwenge ariko ejo bundi numvise umutanzania wavuze aranubaka umutanzania niwe wa mbere ariko abazungu batu Imana uzobafashe ubibuke nabo uriya mutima utari mwiza uzohinduka uriya mugabo mu mutanzania yavuze ijambo arantangaza yavuze amagambo abiri aravuga ngo murebe abazungu ngo bageze twiga isazi
ngo twiga amaguru y'isazi ngo isazi gira amagurane ngo kuguru kumwe ngo kuza kuje imbere ngo kundi kukaje inyuma mwumve namwe ko turi igisazi tacho bizadufasha tacho bizatumarira tukigisazi nango abana babo bahabiga computer bakigisha abana computer natwe bakatwigisha isazi Bereke kindi kintu bageze batufikisha tugafata ibihugu byose le pays et le capital pays capital kandi abantu bamwe bapfuye bataranahagera biri abihugu twafashe mu mutwe n'amakapitale karadufashe bakatugirira tukiga amasomo 9 bo baje kwiga bakiga isomo rimwe bakabwira umwana ngo kurikira isomo rimwe nuri tsinda ukomeza twebishenda byose mu mutwe nubu baraturuhisha nubu nubu turashize nzofungura amashuri ayo nzofungura nuko leta itonemerera kwama na dosha kuraho hakika nuko kwiba nuko 16 ngwari ai mana we umwana ni mugwe kisakoshu gasanga karagenda gutya namakai tugomba guishurirwa abana b'Imana tugasenga ibintu bimwe sema haleluya nitwe banyabwenge bibira bango nima mu buzu bwenge ngo mu busaba Imana Imana ni yizifungura ibintu sazi grenouille akumati muzi ngo twiga igikeri ha babona kwiga imodoka ukiga za moto nyine uburyo imparti za moto nubundi niyo ugiye no gukora ubaye umute munane uri mekanisiye birana gufasha nyine ukwiga indege parti zine bazitwigishe tumenye ubwenge batatwigishe grenouille igikeri ara dusuzuguye ubareke tuzohurira mu ijuru reka tubenga basomini ariko ko murabyumva namwe ni igitangaza n'abana bacu n'ubuko bariga ngo ko bariga ngo umuntu yavuye ngo munkende tuzi ko umuntu yaremwe dusa n'Imana iyaremye byose sema haleluya turabana b'Imana iduhumekeramo umwuka wayo ngo tumare tubivyaremwe bisha dutegereje ubugingo buhora tuzabana n'Imana tituzafa tuzahora none bari mukutwita inkende buriya bushafu hariko mwagize tukagumuka uko koni gitangaza n'uko kimwe siri yangende bari mukwira ko bagize parika abantu kaza kuzisuzuma ngo nimwe twavuye timna musibona muri nyuko n'uburyo bayishaye bazita amazina bazita aho ntacho no bivugaho aba Efeso bice biri rwandiko rw'aba Efeso bice biri ni murongo wa 10 ese turacyari kumwe mwovuga ngo amina sema tena amina tubahe imana yaturemye twaremwe mu shusho yayo geography ni shakise aba historie base twamenye ukuri ku ijambo ry'Imana bimwe tuzobirekera gutyo ariko ntitubyizeye twizeye ijambo ry'Imana divuga ngo twaremwe mu shusho y'Imana amen soma papa
Abefesi bice bibiri ku murongo wa 10 haranditse ngo kuko turabo yaremye twebwe turabo yaremye imana yaraturemye tawayiremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu iyi imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo imana iguhumugisha amen muze gusubira gusoma itangira igice ca mbere n'umurongo wa mbere cya gatatu ibintu byose byatangiriye muri yo ibintu byose byatangiriye muri yo igituma dukuriye kubaka imana ibintu byose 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 ibyose byatangiriye mu mana isoko y'ibintu byose biva mu mana abakorosayi Rwandiko rw'Abakorosayi gice cya mbere umurongo wa 16 wahabonye gice cya mbere umurongo wa 16 ko turiga reka dusome mu izina rya Yesu kubaha Imana dutinya Imana twoye kumenyera Imana kubera izi impamvu twaye tuvuga Abakorosayi gice cya mbere ku murongo wa 16 haranditse ngo kuko muri we arimo byose byaremewe kuko muri we arimo byose sema amen byose byaremewe muri we muri uwo nyine tubaha imana kuko byose bikomoka muri we kuko byose arimo byaremwe komeza ari byo mwijuru cyangwa ibyo mwisi ari byo mwijuru ari byo mwisi ibiboneka nibitaboneka ibiboneka nibitamuneka intebe z'ubwami bwose intebe z'ubwami bwose n'ubutware bwose n'ubushobozi bwose n'ubutware bwose n'ubushobozi bwose niwe wabiremye byose niwe byavuyemo niwe wabiremye niwe wategetse ngo bibeho niwe wategetse ngo abami babeho n'abatware niwe washize wisinzego ubundi l'administration ikomoka mu ijuru kandi rero ni nawe byose ni nawe byaremewe nawe byagize ni nawe byaremewe Diandirimo mvuga waturemeye kuguhimbaza turabigushimiye kuko abantu bikarakaza kuko abantu bari mu kwigira ibitangaza kuko abantu bari mu gusana batazava kwisi kuko abantu bari mu kwigira nkabireme kwaturutse hamwe twese ari abaministre n'abadepute abakoloneli n'abakapiteni bamenya n'abagitifu abakuru b'ingabo bose kwese twese abakiri bakwisi bakomoka muri iyo bashaka bari bakuriye kuyipfukamira iyo babishaka bari bakuriye kuyipfukamira kuko irabaruta irabaruta Herode umusume ngo yahagaze imbere y'abantu ngamare guhagarara imbere y'abantu yabakoranije amaze kubagaburira abahazi dore kwimvisha nayo zitera imigwe mibi ngamare kurya ndaho nimba bari bazanye za brochette inyama kuri ya brochette gani inyama bayihaya ko kazi na kugira ngo igira kandi gaciro mubone uburyo muzoza muyigura siko bimeze se brochette sinyama mugira ngo bayiti yo zina iyo no iyo ni poste no no ni viande Poste no, brochette. Mutaro bizi. Noneho. Ese turi kumwe. Ko birumvikana. Hari inyuma ni sawa. Twa Imana icyubahiro. Hallelujah. Imana ibahe umugisha. Kandeke ibyo naringiye kuvuga. Yohana, igice cya mbere n'umurongo wa mbere. Ariko mana we. Yo kwisumba kuruza. Gice cya mbere n'umurongo wa mbere. Reka dusome mu izina rya Yesu. Mbere na mbere hariho jambo. Jambo yahoranye n'Imana kandi jambo yari Imana. Uwo yahoranye n'Imana mbere na mbere. Ibintu byose niwe wabiremye.
ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe ndetse mu byaremwe byose nda kitaremwe nawe ndiko nashaka kubabwira ngo takindu kiro kitaremwe n'Imana abantu nibayubahe abantu nibatinya Imana abantu nibumvira Imana abantu nibareke kumenyera Imana tureke kumenyera Imana Herode aravuze abantu iteraniro ryose rya mari haguruka biravuga ngo ngwiryojwe ngo si ryo umuntu ni ry'Imana Imana ngo yameza ngo mukubite inkonje kandi ngo nawe yamavyemera mu mutima izibonaga mu mutima ngiye kuhagera yamahweraho yamabora yamaturikinyi Herode umwe Yesu yavuze ngo mubwire yambwebwe Yesu nabanda mukunda ye Yesu Herode ngo yishe nyirabuko yica na sebu yica baramu yica nyina ariko Herode icyo kuze gutuma hari umuntu wakwita umwana Herode hari uwo mwari mwumva mwebwe mugome mwishanye ariko Yesu yamutumye ngo babwire iyo mbwebwe ariko Yesu ntiyageza kipa ntangaruka yageza atinya twarahwereye twebwe mundasigaza kuvuga ukazuranza kukareba bagabo bakoranye na Yesu nanone cyari gihe cyiza gukorana n'umushe komanda wawe umeze gutyo Herode yaguya arabora bahaye bamureba tawa mugaruye ndibaza mana avuga nimba baramukoreye ikiriyo nta usumenya bakoraga ikiriyo babonye ibintu bibaye gutyo yapanga mwai tibahunze icyakane ibona iherezo mbere y'itangiriro Imana iteye ubwo izibona iherezo mbere y'itangiriro ukwizija kurema umuntu kera yabanje kubona iherezo nicyo gituma hariya muri Yobu 14 n'umurongo wa nimba ari 14 n'umurongo wa kane hamwe havuga ngo yaremye umuntu ngo imuremera ngo imyaka imuremera amezi imuremera iminsi imuremera amasaha imuremera amasegonde imuremera amatierse uyu muntu ageza aha agapfa Imana isita iziherezo ry'umuntu mbere y'itangiriro nta munyabwenge kuri iyi si uzokubwira kwa ziherezo rye nta muntu uzokubwira n'uburyo azarangiza aho nibashake bakomere nibashake badedere nidushake tuse duhunga abantu bamwe ariko nta uziherezo ryiwe muri action plan abantu barategura bagategura iby'imyaka 30 umuntu akabifamwe atarabigeraho kandi umuntu ukomeye abantu bakaza batangara ngo ntibabamenye uburyo apfuye taziherezo aba nitangiriyo ntaryo yamenye ubu twese ba mama batatubwiye na ba papa ngo batubwire uburyo twavutse ntawomenye uburyo yavutse ntawomenya naho yavukiye ntawomenya n'uburyo yavutsemo ntawonamenya n'uburyo yakuze ubizi ngahe rashira kuboko hejuru we avuga ati njewe namenye amakuru nkiri munda mwonze kuvuka namamenye uburyo nakoze ninde ko turi hasi twese tugomba gutinya Imana ubuse no babwira ngo navuke iburaya hari uwo bimenya muri bitugitonde itonde ubaha imana we ubwira abantu bakomeye ngo ubaha imana tibasiherezo ryabo imana ngo izimenya iherezo ry'umuntu ry'abayobozi ry'abategetsi ry'abakomeye ry'abatunzi ry'abanyabwe izirangi zikazibona iherezo ryabo sema amen
cyage cya Yesu yaje ngo asanga Maria na Yosefu arababwira ngo ni muhunge manze muhunge gica hano yasaze Herode ntameze neza namara gupfa muzabona kugaruka baragenda ne wa munsi w'abanyabwenge marayika w'Imana iyo bavuze marayika wa Bwana abari Imana yonyine ngo marayika wa Bwana akashuka ngo araza arababwira ati ntimuce yanzira mwaciye gica arategana iyata kwatamenye gihe cya Yesu cyo kuvuka kwatamenye izo nzira zo kwatabimenye yari umutegetsi kwikarakaza ibanko soma iryo jambo ry'Imana Yesaya 46 n'umurongo wa 10 iri jambo narikunda mukabyaramo ngiye gusosa mwarambiwe asana Yesaya 46 ku murongo wa 10 haranditse ngo mpera mwitangira mpera mwitangiriro nkavuga iherezo mpera mwitangiriro nkavuga iherezo mpera no mu bihe bya kera nkavuga ibitarakorwa mpera no mu bihe bya kera nkavuga ibitarakorwa ala la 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 Yesu we nkavuga ibitarakorwa imana lega di benega sema amen amen havuga nti imigambi yanjye izakomera kandi ibyo nzashaka byose nzabikora amen amen mwibaza kuri isi ngo umuntu ninde muntu washaka gukora byose byo ashaka kabigera ntawe nange kuva icyo gihe mbaye mushumba 96 ibyo nshaka kugeraho nibyo nategereje gukora sindabigeraho kandi cyagatanu niyo tangiriro kandi niyo herezo ikwiriye gutinywa kuko niyo tangiriro kandi niyo herezo imana niyo tangiriro mwageze mubona kamwe twageze twiga muri matematike nimba ari muri matematike ngo plus mwe l'infini ese plus l'infini ye imana ibe nyuma ya mwe l'infini iba hano ay mwe l'infini ma kuduho tera gusa ngo turi muri science igize i science boza aho nga ya Yesu pe ni utangire ni heres tabe biri abiyose nani Yesu nagari ko ndamuntiza tabundi imana izohemba ngo yiza amashure menshi taho handitse ngo warangije maîtrise Salomo yaravuze ngo no kwiga kuzana umuruho numuruho byakuzaniye gusa kuzohemba ngo warangije maîtrise nidushika yo nanje utarayize twembe mama mudaheranwa we nitugera ivuga ati mirimo rero ngiye kureba uburyo mwakoze wagiraga ibyumweru bitatu mu masengesho très bien très bien très bien très bon uyu nawe avuga ngo ari muri laboratoire niberaga muri laboratoire wapimye amaraso mbabwire nzananga kuvuga ibintu byose by'ukuri kubera ko maze kubona systeme y'inyigisho zihari zaradukomplice zayobeje abantu ndeke kurenga akakanwa wakanwa waya nzambwira abantu none ukoze mu karere bakaguha umudari kuko wakoze neza hanyuma mu rusengero kabo umunsi wo gupfa sibyo vuga ico tuzakuvugaho tuzavuga ko wabonye umudari wo mu karere ayo makuru ndi tuzoruha tuyavuga aba n'umunsi numwe iyo umudari wo mu karere abayobozi bo mu karere bazawuvuga tuzavuga ko kane ariko ndavuze n'ubundi urya aravuze ngo kurya inkoko si ukuyimena umutwe ayaye
uyiriye na maguru kuba wayiriye wayabonye hari umuntu ngo wacuje ubukwe bibiliya ntizi bivuga ngo mare gutegura ubukwe ibirori ararangiza ngo mare kurangiza abantu yari yahaye invitation umunsi wo kuza ngo umwe aratuma ati pasteur mungane mubwire ni kuryo uzubonaga allo allo mushumba wi ngurumva mushumba ngurambabarira aho ngo ngurumva ngo barampamagaye baguhamagaye he mubwire pastori ko naguze inka kazo guhingisha ubu niko kugura birya bimodoka caterpillar niko ko uvuga ati naguze caterpillar nazanya abantu bo kutestinga ko ihayikora mumubwire ko ntaza mu materaniro caterpillar zaje abandi nabo undi nawe ngo bamuhamagara ati pastori ntamenya ko samedi twakoze mariage turaza gusenga mu mitwe yanyu nti muri bazima basha imitwe yanyu nti ipanze neza nuko tutazatuje inama twese ubu nafashe system umuhungu uzokora mariage wa gatana tasenga tazigera shima n'umunsi uyu ntabwo azaza gushima mwashatse abagore tutashatse abanyu bameze gute bazayifugusa babanyantege nke ko muraza kwinezeza se ntimuzobana imyaka 50 rero nuko mutasa ntimwubaha amateraniro timuzi kucumwera ico bisobanuro timuza amateraniro akabaro kayo tangwa dukoreye ubukwe bukomeye se amamarayika barabutashe hari imbwa zabubonetsemo hari ibintu ntazanshigikira njewe mudaherano sinza sinza numva sinzi ko mwamenyereye imana sinzi imana icyo ari cyo sinzi uko muza mugacira imana sinzi iteraniro rimwe gusa sinzi agaciro muza muri akiye kumazi mwamenye ubwenge mwatahuye igihungu n'igikobwa cyo mu rusengero babiri barashakanye nabo mu rusengero ngo ntibasenga ngo bagiye kwinjira mwinezeze mwineze nagize ubwenge bugaja ku gihe mwabakristo mwe tukagira ibintu tutandukana nabi kuraza guhura n'ibipaganiriya ngo mwahuriye muri hoteli mwese birasibye ku cyumweru ntibaha bimenya icyumweru icyo ari cyo namwe ngo mwagiye abandi ko turaririmba ya ndirimbo yacu niyihe mama niyihe hari Mureke kujijisha ari umunsi uzotakaza ari umunsi wawe w'imigisha yawe izotuma ibana nawe uwo munsi utakaza ngo wagiye kuri ni honeymoon nimba ari honeymoon nimba ari hati puri ni ibi nabyo by'abagore ari mu kubyara akagira amezi atandatu agasenga wabyaye marayika wabyaye amabuye wabyaye iki mwabasayifumwe mwamenye ubwenge musinduke muve mu bintu byashize amezi atandatu nturasenga uryamye iruhande rw'umwana padi ubukristu bwanyu dukwiriye kubwiraho amakenga amezi atandatu atanu urajya mu isoko ugataha muntu uja mu rusengero haleluya amen reka mbana shima imana bagushima imana n'amezi atandatu
kwa bana ntibazorwara ntibazapfa kubera meza atandatu uramukingiye se umwana yo mara meza atandatu atarasabirwa ubugisha w'Imana umuntu ataramwaturaho kwa Yesu Kristo ngira ngo mu rusengero niho hari aho kwirukirwa imisu munani Yesu niho bamujanye imisu munani tarenga muraruta Yesu muraruta Yesu abanyu bararuta Yesu abana banje bararuta Yesu Yesu nyuma Maria yamujanye nyuma yame y'imisi munani Yesu ndariyo yakoze ibitangaza mumenye ubwenge nimuve mutundu tumwe two kutubaha Imana mutindanya kana umjumba nguze gusenga nguze gusenga waretse amapepa akabanza kakaniga ko arico washatse Ese bibije gute yeme. Kuba kimana. Très bon. Kuba kimana. Kuba imana, kuba imana, kuba imana. Dutinya imana, twumvira imana. Imana irakomeye iraruta abo bana bacu. Iraruta abana bacu, iraruta abadamu ba. Iraruta abadata, iraruta abamama. Iraruta, iraruta. Imana iraruta. Sema amen. Amen. Irabaruta. Tubaha Imana. Zana umwana mu rusengero navuka uzana umwana mu rusengero. Muzane bamusabira umugisha w'Imana. Akana kaza karyama gasinzire. Kamaze gukorwaho n'amasengesho. Amapepo nagira ngo aze asanga umwana arazitiriye. Timuza agaciro k'amasengesho mu nzu y'Imana. Nicyo gituma muzamwigira. Uko azenga zenga muri biriya birenge. Mwabise. Ariko ndavuze ye man uko niko nshoboye nshoboshe uko niko nshoboye ndagira ngo abatwite noneho ko barumwe muzabicitegererezo yego kandi nubikora nzagushimira zabubaye intware nta uzaguseka nokuri rese wende bo bakoreye cesarienne agatinda wenda no gukira abo nyine babimeze gute na imana yakugire neza uvyaye neza mwana menye na mayeri nyine bakababaga matagese ariko reka nsoze mvugire indi jambo rimwe amen sema amen kubaha imana dutinya imana Imana ni yizintego y'ubusima bwawe yonye. Imana ni yizintego y'ubusima bwawe. Wewe ntuzintego y'ubusima bwawe. Papa wawe ntabizi na mama ntabizi. N'umuryango ntubizi. Ta muntu n'umusi intego y'ubusima bwawe. Haba nawe ntuyizi. Uyizi ni Imana. Ushatse rero kugira ngo umenye intego y'ubusima bwawe, ukuriye kubaha Imana ukayitinya ikakubwira intego y'ubusima bwawe. Yabwiye Yeremiya igice kimwe igice cya mbere n'umurongo wa gatanu Soba Yeremiya Yeremiya igice cya mbere n'umurongo wa gatanu Yeremiya gice cya mbere murongo wa gatanu haranditse ngo nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko nakuremye ngo nagize gutarya nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko ntarakurema mu nda ya nyoko kandi nakwejeje utaravuka kandi ndakweza narakuremye utara ngo mare ndakweza ngushyiraho kuba umahunuzi uhanurira amahanga Imana iramwira ngo umva intego y'ubuzima bwawe Yeremiya nakumenye utaraba mu nda ya mama wawe ngo mare ndakweze ico nakweresha urakizi nokugira ngo ube umuhanuzi amen twafuse ijambo rivuga ngo turabo yaremye ngo kandi ngo ituremere imirimo ese ni gute turi mu kubura imirimo kandi twarayiremewe mwabuziyo mu gihugu ariko iyo mwitorero yirahari mwaje mukayikora kwari cyo mwaremewe
tego y'ubuzima bwacizwe n'Imana kuko niyo yaturemye nta wiremye Imana kudushira ku isi niyo arifite wewe kuhaba nanjye kuhaba nundi kuhaba Imana niyize intego yatumye kuzana hano ku isi haleluya ese birumvikanye hari ibintu tuzoza tukuma tukajamo hanyuma ukaza usanga wagiye mu byutahamagariwe bazimana nimba ushaka kugira kumenya neza intego y'ubuzima bwawe egera Imana sabana n'Imana cabugufi ubaha Imana Imana ikubwira intego y'ubuzima bwawe soze cyanyu niyo yonyine isumunsi wo kwimonitorera Imana tugomba kuyubaha kuko niyo yonyine isumunsi izaza kudukura mwisi yonyine Imana niyize imperuka yonyine Imana niyize umunsi mpanda izavuga yonyine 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 ite yubwoba Imana ikuriye kuba Imana niyizimenye umunsi w'umuntu kuva ku isi abaganga basabahagarara hejuru hejuru ejo bunini mwabonye umuntu wari utanga ubuhamya muri Zion uburyo abaganga bamusezereye bakamusezerera bakamuha imiti ngo bazabitera yo gupfa ejo bunini navuganye n'undi mumama nawe ahambira wa kanseri uri hanze bavuga kwera ngo bateguye imva bamuzaniye n'imyenda yo kwambara bazanye n'imiti yo kuzamutera ibintu byose arabifite mu nzu bamubwiye n'amatarika azapfiraho mu kwezi kwa kabiri ku kwezi kwa kabiri uwo mumama niko byamugendeye nawe nuko niko bamusezereye bararangiza bamuhaye ibintu byose Yesu Kristo araza aramwungiye kugukorera operation ariko Imana nikitayo haleluya icanganyikisha abanyabwe abadokteri mu bise babazungu irabacanganya operation iraza ya Yesu Kristo ikuramo irakamura kanseri irayikamura irayikamu haleluya sema amen amen irayikamu irayinyunyusa ngimare kwinyunyusa mu maraso mukubita mwandi maraso iramu yangugenje kuyerekana haleluya ikwiriye kubaho haleluya wagere kubaganga bakaze bacanganyikira byabaye gute ngeze gukomereka hano niko ndangirijeho ah ngiye gufata inyana gutya mbere y'inzu kandagira hantu ndakomeka naharwaye amezi 9 hava mashira amashira buri gihe amezi 9 arashira noneho ngiye kwa muganga nje kuja kwa muganga ngo bambage barebe none umuntu usenga arambira reka tibakagukoreho niba gukoza hicuma mugu katika kuguru no gucika niko bimeza ati kagenda kwa muganga nagiye mu Burundi baramira ngo reka babage ntimukoze icumu ngende gukava ngo bashike bati turabaga ntimukoze icumu ndazano mu Rwanda icuge nari nkiri muri Kongo barandeba ngo bamare bati turabaga ntimukoze icumu bate surarwaye ndi muzima bate none tumuvure gutya nyine nubwenge bwanyu bate reka turabaga muve murabaga n'ukuguru kwanyu umunsi umwe nicaye ndasubirayo umunsi umwe nicaye imbere y'inzu mbona ubwana 12 buraje ariko Yesu nicaye barambwira ngo pasti nageze ngenda bakambona uburyo ngenda ngatware kamambiri akaba ariyo ngenderaho naza kugera ku rusengero kambara urukweto ariko nyine nkigisha bimboye baraza barambwira ngo Imana yabatumye ngo basengere musengere ati cyane musengere batari ku Imana yatubwiye ngo tubaze tuzenguruka inzu yawe inshuro zirindwi kumanywa saa saba ntimuyizunguruke ubwana bw'imyaka 12 ayimbare kandi ngavuga nti uko niko Yesu azakora ubu bwana bwaje abakuru ntibakintekereza zengurutse baraze Yesu ariho we Yesu Yesu arahari ngo burangize inshuro ya 7 bwamabuza ngo bushike bwamamba ngo se ndabemere bafate kuguru nimuhafate ngize n'iminsi narahwere ngo ntimuhafata nuko bararira mamare baravuga ngo bana we gutokirize pasiteri wacu ngo umukise wiki gisebe cumi bararangiza barataha saa moya kasambiri nicaye na mama na papa
numva harandiye ndakanda ngo nkande mbona havuyemo akantu kwangana gute ndasubira ndakanda mbona havuyemo akantu ngo nsure gukanda havamo akantu sanga ni bice bya kama mbiri birimo twahuye n'intambara ndimo kaza mubona abantu bameze gutya ngo mugire ngo biroroshe igituma tutaryama amapepo twarayabonye twabonye amapepo twagize intambara zitoroshe zitotuma umuntu aryama nosura nkarinda kandi kama mbiri ngo zosubire zininjire mu kuguru tazi iyo zivuye tazi iyo ziturutse ta kama mbiri nari nambaye cezana amapepo nimwe mwiryamire mwebwe mwageze kwa Yesu muryame musinzire bafatimwe kubaha Imana utinya Imana Imana irakomeye iruta itangiriro ibyakira bizi kandi irabishoboye nitwayubaha izatubera igisubizo muri byose Imana ibaheze umugisha. Amen.